mwaka naye nyaka 14 yatumye mbona byinshi akaba ari na mpamba hari tuma nungu ndashobora kuvuga ngo nare kure ibintu bya politiki ingoma ya cyami nayimenye cyane ariko mfite imyaka 14 nari muri kumenya ubwami icyayicyo nibyingira rurungu usobanure ingoma ya cyami Kagame nawe ntakabeshye ntabwo yayimenye ariko wenda ngira ngo ababyeyi be bagiye bamusobanurira ibyo rega bayigizemo nabyo bitari byiza singiye kwirwa subira mu byo kucunshu twese n'ibyo dusoma ariko genocide ya mbere yabaye yakozwe n'abera aho ngaho ku rucunshu bica abanyiginya n'abashambo babatwikiye aho ngaho mu nzu ku rucunshu no kubica mbese baturuka bamwe bakayiyongiyo za muri za nkore n'ibindi amateka rero ntabwo atazatangirira aho Kagame yafatiye ubutegetsi birababaje cyane kubona bavuga ngo ibintu ngo byahindutse kuva ngo hashize imyaka 23 maze abo bantu bahinduye ibicucu bajya kumva bakoma mu mashyi wenda n'abana bamaze imyaka 22 ngira ngo ariko niba hari abantu bakuze bazi ibintu byabaye kugira ngo bakome mu mashyi biteye agahinda reka rero mbwire muri 59 umwami Rudahigwa amaze gutanga ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa 7 muri 59 nyine hemezwe undi muntu kandi bamwimika ku buryo bugoranye cyane abantu benshi bari biteguye bamubazi ko aribo baza kuba abami tuvuge nka Rwigemera avuga ko abazungu baza kumushyigikira akaba yaba umwami abanyarwanda bandi bavuga ko bita subika busimbazi yewe abandi bakavuga uwitwa Bwanakweli Bwanuhuru wa Nyirimigabo ni umunyiginya nawe akaba atari umuhindura ariko ari umunyiginya wo mu bami bavuga ko bashaka ngo monarchi constitutionnelle ni abazungu bashaka ni ukuvuga monarchi mbese ishingiye ku mategeko ko tuvuga ntibyabaye rero abantu bagize batya bazana umuntu w'umusore ufite imyaka 25 bamuterera hejuru barongera baramusama bamukora mu mashyi abagore bavuze impundu bimika uwitwa Ndahindurwa bamuha izina rya Kigeli bamaze kumuha izina rya Kigeli rero aba umwami koko ariko abantu bibagirwa ko amashyaka yari yaratangiye noneho bamuhakwagaho ngira ngo benzinge azamvuguruza kuko nigeze no kubivugana nawe niba abishoboye azamvuguruza wenda muzamuha ijambo nabasobanure haza gushingwa icyo bise ingabo z'umwami izo ngabo z'umwami rero benzinge yari arimo ngira ngo afite n'ibyo yakoze mu kabagari kandi mfite impapuro zanditse hano n'abandi bakiriho babizi izo ngabo z'umwami rero zakoze ibintu bitaraje cyo kandi ntawe tuvuga iteka barabihisha ukagira ngo ni ibintu bisanzwe baratangira bajya mu bantu barica batangirira aho bitwa ku rurembo hari hafi y'ibwami barabanza bica umugabo witwa Sekyugu bamuhoye ko ngo atajya kuvanamo ingofero mu mutwe ngo kandi bakaba bazi ko ari umuporoso baragiye bica uwitwa Sindibo nangira ngo bamutsinze yongeye mu marangara barakugendera no muri cyanika babica umuporosoma witaga Polepole mukwiye barakugiye byakomeye ariko ibyo byose nkubwira nabyumvaga ndi muri college Sentambere barakugendera ku Kanyaru bafata umugabo Kanyaru yitwaga Kanyaruka ukanyaruka akaba ari mwene se wabo hari wa Gitera yaragiye atoroka ashaka kujya i Burundi kugira ngo batamwica n'abandi nk'abo ngabo batazwi intambara itangiye gutyo ibyo rero ibyo abahutu byo uko baje kubikora nuko bababwiye bati mbonye umutwa nawe bamwishe kundiza uyu mutwa yari sushefu abantu baramukundaga barahurura bajya ku mugabo witwa Gashagaza baravuga bati ntabwo bishoboka intambara itangira icyo itangirira kundiza baratangira batwika amazu kuko batwikaga amazu kubera ko ibyo gufata imyambi bari babyibagiye kuko abandi bangabo batwari bari bakoreneje bagaragu babo rwose intambara bafite imyambi bafite iki abandi babona ko ibyiza ari ukuza gutwika amazu ubwo byatangiye ibyo muri 59 rero nagira ngo si ukwiyama ariko mbwira abantu bamwe ko iyo ntambara yo muri 59 yabayeho kandi koko abantu barahunze ariko ejo bundi nabonye umuntu wari umwambasaderi n'umwambasaderi w'umuhotanyi sinzi yakora ariko nabonye yanigirije rwose za karavati abwira umuzungu kazi ko ngo yahunze afite imyaka 259 ngo ahungana n'iwabo ngo abahutu bamaze kwica abantu ngo abatutsi 250 ariko abantu barasetsa cyane ubwo 250 by'abatutsi nta n'ibyari biriho urumva nuko rero ni ibyo byo gutera imbabazi
ko hapfuye abantu 250 abazungu ibyo bati ntibabyitayeho bakabifata batyo bavuga ko uri umuhutu bati nuriya muntu n'umwicanyi icyo ngicyo ndagira ngo cyo tucyumvikaneho ibyabaye muri 1959 nta munyarwanda uretse umwami n'abazungu wari ufite ubutegetsi uzavuga ko abahutu bumwe bari muri prosoma cyangwa se abaprosoma n'abaparemuhutu n'abaraderi bari bafite ubutegetsi barabishya ibyabaye rero muri 1959 byose ndagira ngo mbwire abo bantu kimwe na ba perezida Kagame batazi amateka y'igihugu bajye babaza uko byagenze kandi bamenye ko 1959 uwategekaga ari umubiligi afatanije n'ubutegetsi bwa cyami bwa ruriho ariko cyane cyane umubiligi umubiligi rero agomba kwandikirwa akabazwa abantu bapfuye 1959 bakamaza uko byagenze bakamaza n'uko byarangiye apana kujya abantu bajya imbere y'amateleviziyo babeshya rubanda ngo abahutu ngo baratwishe 1959 ngo habaye intambara yo kuturimbura iyo ntambara niba yarabaye yaturutse ibwami ntabwo yaturutse mu bantu b'amashyaka ibyo rwose ndagira ngo abantu babyandike mu bwongo abatabyanditse mu bwongo babyandike mu bitabo cyangwa mu makaye bakajya bapfa kubuka gusa ngo ibintu byarabaye 1959 batari n'ukuntu byatangiye abantu rero bose bagashimishwa n'uko nta muntu ukiriho ushobora no kubisobanura abagombaga kuko ariho bose barapfuye abandi babarimbuye ejo bundi barimbuwe n'inkotanyi icyo ni ikintu cya mbere icya kabiri rero icya kabiri ni uko kuri ibi ngibi byerekeranye n'ubutegetsi bwari buriho Kagame avuga ko butari buriho mbese ko abazungu babisandaje yatinye kuvuga parimuhutu ngira ngo niyo yatinye kuvuga ariko ni byiza kuko yayivuga yisesengure kuko nta na kimwe yayigiye ndatanga urugero ku kibuga cy'indege bari byakiriye perezida Kayibanda yarabishandaje byose arasenya nta kimwe yasize icyo atari yajya gukora ni ukujya gusenya imva nk'uko yasenyeye mbonye umutwa abantu bakajya guhamba amagufa ye mu mirima y'amasaka ibyo rero reka nkubwire nyuma ya 1959 habaye igikorwa gikomeye cyane ni igikorwa cyabaye ku itariki 28 z'ukwezi kwa mbere umwaka wa 1961 amashyaka atanu yarateranye harimo ishyaka rya RDF hakaba n'ishyaka ryitwa RDTWA n'ishyaka ry'umugabo witwa Rugira Masasu ntibagire uko ryitwa hakabamo n'amashyaka ya prosoma na parimuhutu bateraniye i Nyanza bareba ukuntu igihugu cyayoborwa wenda bundi bushya kuko umwami yari yaragiye ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa gatandatu muri 1963 agenda agiye kureba umwami witwa ko visi perezida Haruwa kugira ngo umuhe ibyangombwa atembera agira muri Congo umenye ataramuhaye iyo viza yarahaga ariko we yagiye muri Congo rero ajya mu bintu bya independance n'umusaza umusaza uvuga ngo yari yatumiwe na Lumumba ngo kugira ngo amanurize idarapo ry'abazungu ngo amanike irya Congo ibyo ni ukubeshya yagiye iyo sinine na Lumumba niba na Lumumba barabonanye na Dag Hammarskjöld de Secretary General wa Rwanda yashakaga kumenya bataranabonanye icyakora icyonzi kiri uko umwami Kigeli yagiye aho ngaho ikinshasa bitaga Leopoldville muri ibyo bya independance kuva kuri iyo tariki rero ya 28 ageze ikinshasa ntiyongeye kugaruka mu Rwanda ntabwo abantu babizi ibyo ntiyongeye kugaruka mu Rwanda bitera ikibazo gikomeye cyane mu gihugu bavuga ko umwami nta hari ibintu bizazamba nka ntizakamwe abagore ntibakibyaye reka sitakubeshya ibintu nk'ibyo abanyarwanda ayo mashyaka atanu babonye agejeje ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa mbere bakoze ibyo bita Congrès de Parti babikorera igitaramo bashyiraho repubulika iyo repubulika ntabwo yemewe ababirigi ku mayeri barayishyigikiye nubwo batagaragaye cyane ariko Loni yarayanze yavuze ko badashobora kuyemera n'umwami Kigeli aragenda araburana kandi aratsinda bamwemerera ko hazaba referendumu referendumu yarakozwe kuri 25 z'ukwezi kw'icyenda muri 1961 ntabwo Kigeli yagize amahirwe yo gutsindira iyo referendumu ngo yongere asubire ku ngoma nta nubwo yagize amahirwe kugira ngo bongere basubize ubwami bemeje ko repubulika igiyeho bemeza ko monarshi iviyeho yewe umuntu rero perezida Kagame ajya imbere y'abana bato agatangira akavuga ko u Rwanda rwatangiye kubaho neza rugeze mu myaka ngo rumaze imyaka 23 franchement umuntu nk'uwo ngo ntabwo umuntu gutegeka igihugu ashaka guteranya abanyarwanda kuko atumva n'amateka yacyo agashaka kuvuga ko abahutu batashoboraga gutegeka ahubwo ko abatutsi ari bo bashobora gutegeka cyangwa se abo yita abanyarwanda ntabwo rero abo bahutu nabwo ntibakoze nta kudeta bakoze bo babinyujije mu nzira kandi babinyuze no mu rwego mpuzamahanga ari rwo rwego rwa Loni baremewe babonana na ba perezida bakomeye
perezida Kayibanda yabonanye na Kinedi yamufata nk'umwicanyi, abonana na Badugura, abonana na ba Erard bo mu Budage, abonana na ba Adi Nawere. Nta baperezida bo ku kigi bari bakomeye nubwo batabonanye na perezida Kayibanda, cyangwa se ngo ajye muri Loni afate ijambo avuge ko avugira igihugu cye. Ariko ibyo ngibi ntabwo ubivuga ngo bavanyeho ubwami, ubwo bavanyeho ubwami baragumye, none ubwami bugarutse bufitwe n'umwami w'umwega. Nibyo niho bitangiriye bundi bushya. Ntituzabyemera n'abanyarwanda banyumva babyumve, baba Bahutu baba Batutsi. Nkaba nibwira ko ikibazo cy'Abatutsi n'Abahutu ubungubu cyakemutse, abanyarwanda nanjye niko nigisha, numva ko turi abanyarwanda koko. Tugomba guhagurukira rimwe, nta muntu ugomba gutegeka u Rwanda avuga ngo ni Umuhutu, ko ari Umuhutu ugomba kurutegeka gusa, cyangwa se ngo ni Umututsi ngo yafashe imbunda ngo aragifata, ubwo yagifashe n'intwaro ngo n'abandi bazagifata n'intwaro. Ibyo ntibizashoboka. Abanyarwanda aho bari hose, cyane cyane abavuka muri ibi, nibumve ko bagomba kugira ubwigenge buhagije mu gusobanura ibibazo by'igihugu cyabo, bitagomba kwikurwa n'umuntu umwe wagize abantu batangira umwibamba urugamba akabarimbura. Abo singiye kuvuga byinshi murabizi, gusa ngiye icyo kibazo cyawe rero cyo kuvuga ngo urwana ngo rwatangiye hashize imyaka 23, uko Kagame bivugwa ngira ngo natanze ibisobanuro bihagije ku buryo musaba yaba ngombwa azampamagara nkamwigisha niba atabyumva neza, cyangwa se akazasoma ibitabo ku buryo buhagije, bakareka gukomeza kubeshya rubanda ko kuva ingoma ya cyami yavaho abantu icyo Abahutu bakoze ngo ari ukwica Abatutsi gusa, ariko gusa ngo no kubirukana. Ese kuki Abahutu bo batigeze bavuga bati twebwe baraduhize baduhiga bukware muri 59 tugezeho, natwe twibuka ko tugomba kwitabara, icyo bitabaje ni n'umwambi w'ikibiriti si n'ibindi bikomeye cyane. Ariko ibyo bintu bigahora bigera cyarabaye karandi ko abo bantu aracanye ko batagomba no gutegeka ko bategetse bamara abantu, ntabwo ariko byagenze. Iki ikintu rero kimbabaze cyane muri ibi ngibi ni uko ibyo bita Première République, Repubulika ya mbere, ngira ngo abazi amateka bazi ko kugira ngo na biriya bintu bigerweho habaye raporo ya Commission ishinzwe ibihugu sous-titres, raporo yo mu mwaka w'1948. Iyo raporo niyo yatumye ibintu bihinduka muri kiriya gihugu. Abo bantu bakoze raporo baravuga bati aba bitwa Abahutu bafite ibibazo bikomeye cyane, ni nk'abantu bameze nk'abaje mu gihugu cyabo. Izo za raporo nyira ngo izo za ba Perezida Kayibanda bari bataraba ba Perezida, nibyo bagiye bakoraho za reference n'abandi bantu b'abagabo tuzi nk'abo ba Makuza, simvuga Makuza uriya, ndavuga Makuza w'umugabo, bagiye bareberaho bakubwira ngo ibintu bihinduke mu gihugu. Iyo raporo rero abantu barize mu seminari barareba ati ibintu bikomeye koko, tugomba kureba ukuntu twabihindura. Nuko byatangiye, ntabwo ibintu byo mu Rwanda ari ibintu byizanye ngo bizanywe ngo n'abasazi ngo bagenda ngo batwika amazu ngo bica Abatutsi. Abatutsi nabo burya barimo inzego nyinshi, ntabwo nirwa asobanura ibintu byose. Gusa mumenye ko Repubulika ya mbere yabayeho yakoze igikorwa kitigeze gikorwa n'indi gurupe y'abantu bariho cyangwa se bapfuye. Ababikoze ni abantu biyangaje bakumva ko bagomba kurwanya ubutegetsi bwa cyami bwari bwarabagize abaja, bwarabagize abantu birirwa bahetse abantu bazima babajyana mu misa, babajyana muri za teritwari babahetse mu ngobyi. Ariko abantu babona iby'ubungubu bagira ngo kera niko igihugu cyari kimeze. Nanjye nari umwana ubwo nagendaga mbirukanze inyuma tujya mu misa babahetse, ndetse ukumva rwose ari ibintu byiza kubona abantu bahetswe n'Abahutu. Umuhutu umwe nzi aho ngaho w'iwacu nabonye nawe yari izi ngeri ise yitwaga Kabayo, yirwaga ari muri abo ngabo bane bahetse umusushefu, abantu bamwe baracyariho. Ariko mbega umuntu muzima kujya kubavomera, kujya kubahingira ku buntu, gukubitwa kubera kutaje guhingira sushefu cyangwa kutaje guhingira sushefu cyane cyane kuko wakugabiraga inka we mwashoboraga kumvikana. Abo bantu ngo bakomeza muri ubwo butegetsi ngo bakomezaga kuba abaja ngo ntibivurumba gatanye ngo bakemera bakomera gutegeka. Noneho rero barabikoze kandi abaturage barabyumvise, hashingwa Repubulika. Utemeye iyo Repubulika nka Kagame avuga ko itabayeho, we yarakwiye, nuko nta nkiko dufite ubundi, yarakwiye gufatwa agafungwa kuko atemera amategeko yashyizweho n'abantu bashakaga demokarasi. Ntabwo ibyo ngibyo by'ubwirasi dushobora gukomeza kubyemera mu gihugu cyacu
cyangwa igihugu ari cya Kagame abyumve neza niba nanyumva abyumve abishyire mu matwi cyangwa igihugu ari icye kubera kigaruje imbunda yakigaruje imbunda twemeye ko twari twabanje kwemera ko twashobora kumvikana arabyanga nibyo twumvikanyeho nyuma yayo izo mbunda ze nabyo arabyanga yica umuperezida wari wabyemeye abwicara na perezida w'i Burundi ubu ndabibazwa ariko ari ku ntebe arayobora singiye kuvuga rero abandi yahitanye ariko umuntu nk'uriya we ntihabwo ni rwabuze isoni kubona nta soni afite ko kubera abantu yisha kumva ko byarangiriye aho ngaho yisha abantu b'abagome ibibazo wagiye umaza biraza gutuma we na ntandukira mvuga amagambo menshi kandi nayo mvuga menshi akenshi ari ngombwa ariko rero ngo resumire ibyo warumbajije wambwiye uti umuntu niwumva ijambo yavuze avuga ko ibintu byatangiye kujya mu buryo hashize imyaka 23 niba yumva ikinyarwanda amenye ko ibyo yavuze ari igitutsi gikomeye cyane ni igitutsi gikomeye cyane ni ukuvuga ko na repubulika yemere niyaba umugabo ayivaneho niyemere kuko atari we wayishyizeho n'abayishyizeho yabavanyeho abo yasanze yarapfuye yajanjaguye ibyo basize nyamara ibyo basize byinshi nibyo anagenderaho bimwe na bimwe ngo yazanye amajyambere wenyine gusa ni ko abana babizi niyo yubatse umuhanda wa Rusumo yubakwa Cyanika Kigali yubakwa Butare Cyangugu nuko yubakwa Butare wa Butare Bujumbura yari Bujumbura Kanyaru ibintu byose niwe wabikoze niyemera avuge ko by'ukuri u Rwanda rutangiye noneho ashyireho na Monarchie yambara ikamba ariko ari kikubeshya ibyo agenderaho ni ibyakozwe kuva muri 1962 independence boneka kugeza amagingo aya ngahe ni nta bindi yatangiriye kubeshya abantu ko abo bantu bose babaye abicanyi ingoma zose zabaye ngo zagiyeho zari ingoma z'abicanyi ariko abwira abana ni ukubeshya Habyarimana we ahubwo sinzi aho ari mumva ukuntu yabasimbiza abigaragura mumva ni benshi bose nagiye singiye kwiruka rondo yakoze kudeta avuga ngo azanye ubumwe n'amahoro kandi ngo wabukoreye ko abahutu bagiye kwica abana mu mashuri urumva nawe yigize agahana kubera ko ntabwo wabushinzwe kuba minisitiri w'ingabo z'igihugu ukaba ushinzwe na sûreté nationale na sûreté extérieure na sûreté militaire kubona ushinzwe d'état major ngo abantu bakorera ibintu utabizi ari wowe ubishinzwe ahubwo kandi ufatanije na minisitiri ushinzwe ibya justice ushinzwe n'ibya interieur bariya abantu nabo bakoze ibintu by'amarorerwa iriya kudeta ntabwo yari ngombwa ngira ngo bashobora kumvikana naho n'ibyabo byapfiriye nkaba rero ngira ngo repubulika yabayeho kandi iracyakomeza uwo umugabo azayihindure ayigire Monarchie mu magambo make n'ibyo ngibyo navuga iyo myaka 23 ngiye si yo konta ndakunda imyaka kuva u Rwanda ruba independence kuva 1962 kugeza amagingo aya ngahe utabyemera ahubwo azaruvemo niba ari byo Faustin Twagiramungu urakoze ku bisobanuro byawe kandi harimo byinshi turimo kwigiramo nkatwe tukiri batoya ubunararibonye usheshe akanguhe kuba rero ufite iyo experience igomba kuvugwa tukagira ibyo tuyigiraho bitera ikibazo gikomeye cyane kumva uyu mugabo Kagame yakwandika amateka y'abanyarwanda cyangwa y'u Rwanda mu myaka 23 ndagira ngo ngusubize inyuma mu magambo ahinnye gatoya wavuze ku bintu bya 59 ese 59 habaye revolution cyangwa habaye ubwicanyi bwakorewe abatutsi kuko muri leta ya FPR baravuga bati ubwicanyi bwa 94 bwatangiye 59 ibyo mwabonye muri 94 ni ya politiki ya genocide twakorewe yatangiye muri 59 wasobanuraga uko byagenze uvuga uti bazayibaza ababirigi ariko uvuze tuzazayo ababirigi nanjye nibaje nti se ababirigi nibo bagiye mu myivumbagatanyo ko revolution yakozwe n'abanyarwanda uruhare rw'umuzungu rwa buruhe Faustin Twagiramungu nk'uko uvuga uti bizabazwe ababirigi ese wakwemera yuko 59 hari imirango bitikiriyemo cyane cyane mu bwoko bw'abatutsi waduha ingero cyangwa watubwira uko ubibona nk'umuntu usheshe akanguhe kandi w'inararibonye kandi tuzi neza ko utagendera ku moko utagendera ku turere uvuga ibintu kugira ngo wubake imitima
ya buri bice byose by'abanyarwanda. Faustin twagira mungu iyi leta y'agatsiko yubakiye ku kintu cyo vanga igomba gukora politique ya self defense. Politique yabo igomba kwirwanaho ari kwirengera n'ubwoko bw'abatutsi. Kagame yavuze ati nzatekana ruko monye ko abana bavutse 94 cyangwa abana bavutse nyuma bashobora kuzatwara u Rwanda, kuzabura u Rwanda mu myaka 2030 iri imbere. Byari bivuga yuko hari impamvu yatuma ubwo bwoba bw'uko hari undi muntu wajya ku buyobozi bavuga bati twakongera tugakorerwa genocide. Faustin twajyamo ndagira ngo ngufize inyuma gato aho ngaho rwose kuri bya 59 utubwire niba koko ari kubibona ndetse unatwereke impamvu hari ubwoba bwubakiye kuri politiki ariko isa nk'aho iri mu moko y'abanyarwanda. Faustin twagira mungu. Ntabwo yewe ariko mbibona byo muri 59 bakunze kubikuririza cyane bya abantu batangiye gutwika amazu y'abashefu n'abashefu ntabwo batangiye gutwika amazu y'abahutu kuko y'abatutsi batafite ubutegetsi haraga abatutsi simbizari n'abantu benshi biyita abatutsi kubera ko ngo bafite nk'uko basatara abatutsi abatutsi b'abatindi sinumva icyo bagombaga kubashakaho ariko abazungu bari baranditse ko ari abatutsi kubera ko ngo bafite izuru rirera hari bakaba bafite n'indishyi uko barishyira ngisimbi ntabwo ibyo batutsi nabimenye abatutsi n'abahutu byabona menyeza kumfiza mu 59 effectivement ntabwo nanditse ko abantu bashobora gusubiranamo ngo bicare ngo kubera ko ngo bamwe abatutsi yewe ntabwo nabonye ajya guhingira umututsi natwe twari dufite abaduhingiraga n'abakugaga amase y'inka z'iwacu ntabwo rero nabyitayeho cyane ntabwo ari ngombwa kubivuga. Data yajyanye n'ababiri ibwami avuga ko ari uwasemura mu Giswahili umwami amuha inka amuha n'abantu bazitorera bazigeza mu Kinyaga nibyo ngibyo nzi kuva icyo gihe rero sinigeze mbaza ibya data niba ari n'umutsi niba ari n'umututsi ntabwo nabibajije gusa icyo ngira ngo nkusubize kuri ibyo byawe yewe ntabwo nari umwana wo guta umutsima niko babyita narabonaga muri 59 byabaye nibyo koko ahantu bita igacuriro i Kigali nanjye nijoro ndi umunyeshuri aho twigaga muri Collège Saint André nabonye muri rusabira bavuga ko ari inzu zitwikwa n'abantu bwarakiye tuva no muri Collège Saint André dusubira iwacu mu ngo inabaga i Nyamirambo kwa mukuru wanjye impunzi zikwira ku ishuri hose mu mashuri abariho bazicumbikira bukeye bakajya baziva kibagahoro gahoro ngira ngo hari zagiye i Nyamatare ibyo ngibyo byarabaye iby'impunzi byarabaye ariko nta muhutu nigeze abona batera aho ngaho bari barahungiye ngo aje kubica guhunga barahunze kandi byari ngombwa bwari bwa mbere mu mateka y'u Rwanda abantu batwikirwa amazu nijoro ukabura aho ujya n'abana bakamema ngira ngo icyambere ugomba gukora ni ukuva muri iyo nzu ukarikira inzu igashya wenda inka abahutu bakazishorera bakajya kuzirya ariko wowe ugakiza abawe ibyo byo guhunga byabaye ariko ntabwo byabaye mu mezi 2-3 je ni ibyo nabonye wavuga ko ari ibindi yabonye azabyerekane ariko n'ibyo nabonye ikindi abantu kunze kwibagirwa byo muri izi bya 59 bivuga ko bibagirwa ko byabaye muri septembre ou même novembre byabaye muri ayo mezi atukuraka wenda kurangira ntabwo rero byakomeje muri 60 urumva ibyo byo kubeshya beshya mu abazungu hapfuye abantu 250,000 ngo niho jenoside yatangiye icyo kiba zakivaneho bazakivaneho ntihagire umuntu wongera kuvuga ngo jenoside yabaye 59 ngo niyo yakomeje 94 byose bifite nta uko bitangira ikindi ngira ngo abantu bagomba kumva navuze ibyo umwami ukuntu yagiye urumva ntabwo umwami yavuye mu Rwanda yirukanwe n'abahutu we yarijyanye abazungu banga ko yongera kwinjira urabyumva yagarutse icyo nibuka ni Nyamirambo yagarutse ku itariki ya 23 z'ukwezi kw'icyenda 1961 nabyo twaranabiganiriye uwo mwami twarabiganiriye Washington ahubwo ati naraje bajya kuntegereka Gitumba bibwiye ko nza kunyura Gitumba akinyura iyo mu Bugesera wageze ko hariya kukanzenze ku ntuza kuri pont yambaye imyenda ngo yigize umuntu utwite we niba binyubwiriraga noneho abahungu ngaho abasirikare baharindaga bati nimugenda atabyarira mu modoka ibyo noneho baza kumenya aho yahungiye ko yahungiye kwa Rukeba abazungu bamvanayo ariko buteri yamutwaye nayo yibuka anyuze mu kirere cy'i Nyamirambo yigeze za Bujumbura urumva musubizayo kuri 25 amatora araba amatora yabaye adahari bamusubiza Dar es Salaam yo Bujumbura yagiye Dar es Salaam kuvuga ntiyongeye kugaruka mu Rwanda yagarutse ejo bundi bamuzana baje kumushyingura
urumva ibyo iyo situation nge nuko nguko nyizi ariko cy'abana bato bagomba kumenya nuko yo umwami atabaga mu gihugu bavuga ko ibintu byose bigiye kutokera abantu rero benshi cyane cyane abo mu nzego zo hejuru bagiye muri za 60 abandi bagenda muri 31 byazashimisha abantu nka Perezida Kagame abwiye abatariki baba barahungiyeho bava mu Rwanda ntabwo bagiye muri 59 ariko bavuga Kagame azavuga ko ari bagendeye bavuge niba ni 61 cyangwa 61 nge ndakeka ko ari 61 kuko abantu bose babonye abo bahutomeza gukora iyo kudeta bavuga ko badashobora kuba mu gihugu cyari mu mwami abenshi baragiye urugero muha nuko nari muri vacances iwacu umuntu araza ngo yitwa Kazimiri w'umutuzo azabwira data ngo agomba guhunga simpunga kubiri atugomba guhunga kubera ko wowe uri umuntu w'umusaza kandi wamenye n'umwami ugomba guhunga data yabwiye ko ahunga ariko hari abantu nzi b'iwacu bahunze kukuro kwita abantu bahunga s'il vous plaît ubwira ko bagomba guhunga kubera ko umwami atari mu gihugu abenshi rero baragiye abatutsi benshi bakomeye bagiye muri icyo gihe cyo kuvuga ngo kidushobora kuba mu gihugu gitwikiriwe abahutu abenshi kandi ngira ngo ntabwo mbivuga ari ukugira ngo mbasetse cyangwa se nishongora ni uko umuco wari umeze sinashoboka bite koko umuntu wumvaga afite inka ze afite ubushyo bw'inka afite abagaragu be afite iki si n'umutwara ariko ni umuntu utunze kandi afite n'abazi ejo kabona ukuntu ibintu byose birasandaye n'umwami aragiye ugomba ko yasigara aho ngaho kuko bashyizeho amakomune muri 60 mu kwezi kwa 7 niho batoreye amakomune muri 60 noneho yewe niba nari umuntu mutunzi nifitiye inka zanjye mwene sebitebo uwo ngo bamugize burugumestre nkaya njya kumwitaba ngo karame abenshi ntibari kubishobora ntabwo bari kumva ko ubutegetsi buhindutse buritaloma gutyo umuhutu wajyaza gusuka inzoga iwe cyangwa se akaza yikoreye ibibindi akaza umwana we akaba ari shebuja ajya kumwitaba karame abenshi baragiye kubera kwanga agasuzuguro nibyo abo bapapa ba Kagame ngo bagiye muri bene aho ngabo ntabwo nzi umuntu niba ari ngombwa tuzabikurikirana tuzamenya umuntu wagiye muri komine itangwe kwirukana iwabo wa Kagame ngo nibagende ikindi ugomba kumenya ni uko se wa Kagame ntabwo yagiye ari umutinderega yari umuntu wifashije arabikurikirira hafi bavuga ko yagiye afite n'imodoka nshya y'ikamyoneti y'inyamerika bene studio bakere sinamenya ibyo ngibyo ibyo ntawamwirukanye nta muntu ariko uva hariya muri Tambwe ukagenda ukazajya Murankore ukava Murankore sinamenye iyo bagiye niba muri za Toro nta muntu ukuri urwara ukavuga ko abo bantu ngo sasimbizi donka hari ibintu bafarisiya bya histoire byo gushaka kugira ngo bumvikane ko abantu bategetse igihugu bari inyamaswa ntabwo bari inyamaswa kamena abo bapari mu Hutu muri iyo parti y'abapari mu Hutu hari n'abatutsi bari bayirimo hari n'abayikoreyemo bitwa abasekerere b'abanyiginya nabo bakomeye abo bagumye mu Rwanda bavuga ejo bundi bavuga ngo abo bagumye mu Rwanda ngo ntabwo ari abatutsi ngo babaye abahutu ariko ibyo ngibyo rero ni ibintu bimwe numva abantu batashobora kujya bibagirwa ngo umuntu ave iriyo Kagame yakuriye muri Uganda nta mateka y'u Rwanda azi yabaye umusirikare wa Uganda yarwaniye igihugu cya Uganda mu make 80% ni umugande ubirebye neza ntabwo rero yaza kutwigisha amateka ntibishoboka ntabwo bishoboka ibyo ni sentimentalo ariko ntabwo numva bishoboka mu by'ukuri yabaye umusirikare wa Uganda yarwaniye Uganda yakuriye muri Uganda amateka ari yumvise ni amateka bamubwiye bamupakiyemo kugira wenda ngo agire umujinya kuko kuvuga ni ugutaruka hari umugabo twaganiriye igihe najyaga kwiyamamaza arambwira ngo ntabwo ushobora gutsinda Kagame ngo yababwiye ko azabakira ngo afite imyaka 14 tamiye ni byiza ubwo yabivuze ariko byiza ibyo ndimo nagira gusa ngo kuri icyo kibazo cyawe cya 59 gusobanurire kuko abantu bakunze kubyitiranya reka mvuge ko jewe personnellement nkurikije ibyo nsoma nta revolution yabaye muri 59 ibintu byabaye muri 59 twabyita ko habaye imvururu hakaba ibintu byo kurengera abarwanashyaka b'imena ba Parmehutu na Parosoma bari batangiye kwicwa n'ingabo z'umwami niyo cyabiteye ingabo z'umwami zitaza kubaho umenya ntari ibintu byari guhinduka urumva iki ngicyo cyo abantu babyiga bazabishyira mu mutwe y'ingabo z'umwami yakubwiye ko muzabaza benzinge sinshaka kuvuga izina ry'uwo muntu ahantu bagiye
kutwika inzu ubu bari abenzinge no kwica abantu babarwanashyaka bene babo baracyariho bazababaze n'impapuro nazifite hano ziriho amazina y'abari muri izo ngabo n'amafaranga bagiye baca n'ukuntu bafunzwe akaba ariyo mpamvu mvuga nti niba biri muri 59 nta uzabibaza abaparamutu cyangwa abaparasoma yagombye kubibaza babiriki nibo bategekaga igihugu nibo bategeka za teritwari icyo gihe independence yabonetse ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa itariki ya mbere y'ukwezi kwa karindwi muri 1962 icyo ngicyo bazagifata mu mutwe niho abo bantu bafashe ubutegetsi ntabundi ubutegetsi bwize bafata mbere yaho ngaho n'ababurugumesitiri bagiyeho muri 1962 nabo bari bagitegekwa n'ababiriki nkaba rero ntabwo bazagiye bakomfunda ibintu ngo ababiriki babihorere aribo bari bafite ubutegetsi aho ngaho niba ari n'abishwe na jenoside ikaba yaratangiye bazayibaza ababiriki ukuntu yatangiye ikindi nahagararaho wenda nzi nacyo nicyo 1963 kuva muri 1963 umwami avuze ko atakigarutse rero babonye atakigarutse nibo bashyizeho abantu biyise inyenzi nta n'umuntu wabiyise inyenzi nibo biyise inyenzi izo nyenzi zatangiye kurwana 1963 noneho zikaza umurego 1963 zica ibintu zirarwana mpaka zigeze hariya ku Kanzenze igihe nari i Kigali icyo gihe nagombaga gutaha i Nyamirambo naraye i Kigali bavuga ko nta hantu dushobora kunyura urumva kandi ari ku manywa nta hantu dushobora kunyura tubona abakomando birukanka n'amajipe bajya guhagarika izo nyenzi bazihagaritse kuri pont ya Kanzenze ariko panike yarateye icyo gihe itera mu bantu bafata abantu bari i Kigali hari abantu bakoraga muri za fonction publique bitwa abakarista bitwa bande yandi benshi barafata bafatamo ba Bwanakweri ndavuga Bwanakweri bwa Nturu wa Nyirimigabo bafatamo abitwa Bandazaro n'abandi bo n'abantu narinzi kuko Ndazaro we niganye n'umuhungu we n'abandi babashyira mu modoka ndeba abo bantu ntibagarutse bavuze ko babiciye ibintu biba ngo ari nyamagumba hehe ahantu mu iriya muri za Ruhengeri ariko sinatinya kukubwira ko ubungubu mfite un témoin vivant uzi neza ko rwasi nako utorusingiza ndikwe hashize iminsi nk'indi cyangwa itanu yagiye gutonganya abapolisi abatonganya uwo muntu ahari yari agiye muri ese ababwira ati nini wabwiye kwica abantu ati ko twumvise ko mwisha abantu hano nini wabwiye kubica aba bagabo baravuga bati twebwe abantu twishe ni umuzungu witwa Tulpin ati niba tubwiye kutijya kubica baragenda barabica icyo kintu ni ikintu nyirango no muri politiki nakoraga muri MDR icyo kintu narakivuze mvuga ko niba turi mu mashyaka tugomba kujya twemera n'ibyo yakorewemo icyo kintu cyo muri 1963 rero ni ikintu cyateye ikintu cy'icyuho kuko inkotanyi zikunze kubikoresha cyane zivugwa rwa Gasana bavuga ko ngo perezida Kayibanda yicishije ngo murumuna ari mwene se wabo singiye kujya muri ibyo ngibyo bitari byo bavuga nabyo bitari nabyo ari ibyo n'ibindeba kuba yarapfuye ibyo yarapfuye ariko ntabwo numva ko perezida Kayibanda yari wavuze ngo bicumu uko byagenze turabizi ibyo abazungu bategekaga garanse nyuma icyo gihe marerezuma ibyo bakoze nyine ni n'amahano iyo n'indi page numva igomba gusengurwa neza ariko ni page nayo iteye agahinda kuko abo bantu nk'abo ngabo b'abaradiri ntabwo bigeze bafatanya n'inyenzi na rimwe abo baradiri bigeze kujya bakora front commun na parlementu sinzi niba abantu babizi ni abantu bari bafite ini politique progressiste mu magambo make ikindi ni ibintu byabaye mu bufundu bahafashwe impapuro nyinshi zivuga ko abantu bakoranaga n'izo nyenzi abaturage baho benshi barapfuye mu bufundu baba bakabica babashyira muri mwogo irango ni mwogo niba atari mwaka sinzi amazina y'iyo migezi ariko menya ari mwogo mwogo igashariya lekori zinyuza muri Nyabarongo kubwo bwa mbere mbona umuntu wapfuye mubonye ngiye ku ishuri muri janvier kuri Mirambo yari ikiri hejuru yanyuraga muri Nyabarongo ibyo rero ni ibintu byagiye bikurura imvururu cyane ku buryo umuzungu witwaga Viome wigishaga muri groupe scolaire yajyanye n'umugabo witwa Faustin sinzi niba azi ko muzi witwa Faustin uyu mupadiri wanditse ibitabo nyuma yuko yitwa nawe niryo zina afite
Padri Kagame yitwa Fonsi Kagame wo mugabo bafata umuzungu yitwa Viyome Viyome ngo aracyaba hano musi niyo waje kuvuza induru hano ngo ko habaye genocide mu Rwanda muri 1963 niyo riri ya muri yatangiye gukoreshwa nta nuwa ryumvaga ari abari vugaga ari nabari koresha benzi baryumvaga ukibije muri journal Le Monde iyo journal iyo ndanayifite hano ko ngo habaye genocide hasakuza umuzungu w'umuhanga cyane wari uzwi mu bintu bya defense du droit de l'homme w'umwongereza niba izina rye niba bishakuzemo cyane ibintu birakwira iryo zina rya genocide rimenyekana rityo ariko iyo ubirebye neza utarangirira ku ntambara yatewe n'inyenzi ntabwo iteka rero ntibabivuga bafata ukuntu cya genocide bakaza bakagikubita aho ngaho bakubwira ko abantu b'abahutu ukuntu bagiye rwose kwica abatutsi ariko ibyabo ntibabivuga nk'ibyo ngibyo by'intera nako by'inyenzi ukuntu zaje zikica abantu mu Bugesera zaje zisanga abantu mu mirima ziratemagura zirarasa kugeza Kanzenzi Kanzenzi ni yaduze kilometero tuy'i Kigali nta muntu ubivuga bakumva ko hari abahutu bari nk'abantu b'abasazi bagenda igihe byabaye ejo bundi 1994 tutayite puvuke ibintu byose nta kibura imvano mfata mu by'ukuri muri 1994 iyo ugira ngo abo bakagame ntibagiye kwica Habyarimana sinzi ko iyo genocide yari kuba ariko bakoze uko bashoboye kugira ngo iyo genocide ibeho babone icyuho babone aho banyura rero ntabwo twabiburana ngo abantu n'abasazi ngo bagiye bica abantu barishe nyine abo bahutu barishe ntawe ubihakana ariko si ukuvuga ko abo ngabo nabo bamanuye iyo ndege bo bifashe kimarayika barishe ahubwo ubona uko bica bagakora nk'iby'injangwe ntumenye ibyo bakoze injangwe iyo zimaze kugira umwanda zifite ukuntu ziyaranja zitahera ko zisesa ntawe ubimenye iyo ni intambara y'inkotanyi sinyigiyemo gusa revolution pour moi reka no kuvuga ibifaransa ngo mbivange n'ikinyarwanda kuri jyewe nta revolution ishobora kuba nta institution zibayeho nshya ntibishoboka ni ukuvuga iki rero sur plan politique nta revolution yabaye muri 1959 ibintu byabaye muri 1959 ni ibintu by'imvururu byahitaye bamwe n'abandi bava mu gihugu urumva ibyo bintu rero byabaye hakiriho administration y'ababiki indépendance yabonetse 3 ans après imyaka itatu nyuma y'izo mvururu zibaye ikindi kigomba kumenyekana ni uko ku itariki ya mbere ku itariki 28 z'ukwezi kwa mbere muri 1961 niho habayeho une véritable révolution kuko abantu barakoranye baratangiye bakora un congrès bakora bavuga amategeko uko ateye bavuga ibiri mu gihugu n'iki bavuga bati bigomba guhinduka niho bashyizeho repubulika bwa mbere bashyiraho n'umuperezida wayo bashyiraho na guverinoma bashyiraho na paroma njye ni ukunga uko nyemyumva iyo biyo rero by'imvururu zo 1959 abantu barazikuririje cyane kuko niho bwa mbere za evenema nk'izo zari zibaye ku ngoma y'umwami Kamena kimwe n'ibyo ngibyo byabereye ku rucunshu byo ku rucunshu byo nta n'ubwo babigendanye n'ibyabaye muri 1959 n'icyo gisobanuro natanga kereka abantu bagiye batanga nka zakuru ahari cyangwa se bakabyandika ariko ubundi byafata igihe kugira ngo abantu babyumve ahubwo ndagushimira kubera ko umpaye umwanya uhagije kugira ngo usobanure ibyo nzi kandi rero ngira ngo abatoya niba bashaka kuzubaka igihugu uretse abo ngabo baboshya ngo barashaka ko abana bavutse mu 1994 bo bazategeka se batazi amateka y'igihugu bizabamarira iki ntacyo bizabamarira nta bantu bashobora kujya gutegeka ubufaransa batazi ibyerekeranye na revolution francaise yabaye umwaka w'1974 bari na 1984 simbizi urakoze Faustin twagira mu ngo ibibazo nk'ibi ni ibibazo tuba twibaza impamvu amateka yacu atandukanye njya nkurikira uriya musaza Tito Rutaremara yigisha nyine cyane cyane mu kwezi kwa kane bavuga kuri genocide asobanura igihe byatangiriye akavuga ko ari umunyeshuri ndumva mwariganye no muri za setandere niba ntibeshye agasobanura ko ibintu byabaye 1994 nyine ari ibintu byatangiye 1959 wowe uti na ba Kagame cyangwa n'ababyeyi babo cyangwa Kagame nawe yari mutoya ari umwana yagiye afite imyaka 2 cyangwa 3 niba nibuka ati n'abantu bagiye na nyuma yabo ukanatwereka ukuntu umwami yagarutse uburyo bamugiye bakamusohora mu gihugu akenshi twumva ibintu byabaye 1959 nkatwe ugahita wumva uti habaye imvururu abatutsi barishwe abandi barahunga bacika ku icumu ku 1994 abantu
abarokotse bahitaga bahungishwa ntago numvaga ko hari abantu byaba byarahoshejwe hakahungira kuba abantu agahenge kakagaruka abantu bakongera bagasanga batura mu buzima busanzwe babona noneho batabona bagaragu n'abaja bakabahitamo no kufata inzira bakagenda nkawe w'umunyapolitike uramutse ubaye umuyobozi w'u Rwanda kugira wunge imitima usa n'iyo mitima abo bantu bakomerekeye mu 59 kugira ngo ako kababaro kabo kumvikane ko bakomeza kukazamura umva garanti waba hari igihe fosi nitwagira mungu uri nk'umuyobozi kugira ngo tutaka minimizing kugira ngo kumvikane wenda ariko nikabe kamwe mu ntwaro igenderwa mu kubaka ideoloji fosi nitwagira mungu mu magambo yewe ndabyumvuga nibyo nabonye izo mpunzi muri Collège Saint-André cyari giteye agahinda nuko abantu atari n'abantu bari batunzi no kubona bavuga ko ngo ari abatutsi ngewe byarantangaza ngewe ni umunyakinyagereza ibyo bintu by'abatutsi iwacu byabaye ariko nabonaga abantu b'abagore batagira ka kandi bambara mu gituza sinzi uko bakita ifunga amabere isutiye wenda kuko twagiye tubyo isutiye voilà isutiye batayifite ubona bacana utuntu two byari biteye agahinda urumva nutwo batwambaye ubusa abantu b'abakene bavuye iwabo bahunga umurirome byari biteye agahinda ibyo byose byo nabonye yewe ko nabigenza niba bagifite ababo bavuga abantu bakabenda muniza iti kabenda muniza franchement fukize ndamunize kwenda muniza ariko si ukuzura niba hari abapfuye nabo abantu bakabamenya ariko ndagira ngo niyame abanyarwanda singe kuvuga ko ari abatutsi cyangwa abahutu franchement biyame paka jyo njye kwishyura bazungu ko abahutu bisha abahumbi 1559 bose babivane mu kanwa niba ko se ko kibakomeza gushaka guteranya abanyarwanda no kubiri ibyabaye byarabaye icyo dushobora gukora ni ugusubiza ikibazo cyo ngicubajije niba barojisitire bavuga ibyo batakaje bazakoresha za ankete bakiriho bavuge kuko ariko byagenze niba ari n'inka zariwe leta izazishyura urumva ikindi abanyarwanda babane ntabwo numva kugeza n'ubu sinabyumva neza ukuntu abantu bagiye bashingirana bagashingirana batavuga ko ari abahutu cyangwa ko ari abatutsi ubu ngubu bikaba byabaye igitangaza ko kugira ngo abantu bashingirane ari abahutu ari abatutsi ntibigishoboka byarangiye ntibigishoboka kera byarashoboka urabyumva none rero uti byagenda bite kuri abo bantu kugira ngo nereke abantu ko bagomba kubana niba benda munisi abo muri 63 nabo niba benda munisi nabo niba 94 niba bishoboka bazabenda munisi biriya byo kwiruka babereka abazungu ko abantu bapfuye abantu bashaka kwigereranya n'iby'abayahudi ibyo niba bireke iby'abayahudi n'abanyarwanda turatandukanye nusome même peuple twebwe ntabwo ari uvuga ko abantu batwishe ari nk'abanazi musome meme peuple haragomba leadership nshya siyo kuvuga ko abantu bagomba kwirwa bacyurirana ngo abahutu barishe baramaze cyangwa se ngo abatutsi twarahetse twabaye abaja kandi kuko nibyo akaba ariyo twirirwamo nitwemere niba turi meme peuple tuvuga ururimi rumwe dufite teritwari imwe tubyina kimwe duce imyeyo kimwe amasengesho ya ryangombe cyangwa se no guterekera tugutekera kimwe ibyo tubyemeze ko turi peuple imwe ibyo tubyemeze ariko niba ari abantu bavuga ko ari peuple imwe bakaba na peuple ebyiri meta abantu bishobora kubandi ko bakwicara bonyine ibyo bicaye bonyine se abo ngabo bafashe imbundi ibyo bavuga turabiyobewe hariga natwe tuba dufitemo inshuti cyangwa tukabigira amabanga abantu bakubwira ibyo bavuga biteye isoni ariko uteye isoni hari n'ibyo ndashobora kuvuga no kuri radiyo ibyo nagiye numva byinshi ntabwo ushobora kuvuga abantu baravuga iby'ubwicanyi ukagira ngo abahutu nibo bica bonyine abantu bamaze abantu bajya bakubita imisumari mu mutwe barakubita inyundo mu gahanga baramena udutuza tw'abantu bara nanakamena rekeraho reka nkubwire ijambo rimwe umuntu yarambwiye ni umututsi yarambwiye kandi yabitinye kubimbwira 1994 ati twafataga kamyoneti tukava i Burundi tukajya kwica abantu ikibungo ati twatangiraga nk'amasaha 3 twataha saa 10 urumva ati abo twararaga twishe cyangwa bamaze iminsi iri tugasanga baribwa n'imbwa ariko abantu bagenderaho ngo
kugira ngo tuzabane ntabwo bisaba politiki nk'iya Kagame. Kagame n'abanye ari politiki yo kwishongora n'ushaka kwigira igitangaza babeshya abantu n'amabendera n'ikintu utuntu twanditseho ubwo baje ari benshi ngo abazungu bakabibona ngo buriya byarangiye. Abanyarwanda bazi biriya byo ntabwo nabikontaho cyane. Kagame avuyeho hari abaruta bariya bavuze induru babyina cyane bikomeye. Nabahari na Habyarimana we yabibonye atararaswa na ba Kagame abo ngabo igihe abantu bajyaga mu mihanda bavuga ati turashaka demokarasi baririmba indirimbo ngo navaho navaho pa niyitwa ngo navaho ngo impunzi zizavuga we yarabibonye. Aba le peuple rero ihinduka vuba cyane kugira ngo tuzagire umurya tugenderaho nuko tugomba kumvikana n'icyo kibazo babaje n'important. Abanyarwanda bagomba kumvikana ibintu by'abahutu n'abatutsi usanga abatutsi bamwe ngewe nita ibigoryi bishimiye ngo ko bitwa le hamite hamite batazi icyo bivuga batazi iyo bavuye ngo basobanurire abanyarwanda bati twaje tuva ahangaha ntabwo bazi iyo bavuga. Ikinyarwanda bavuga ni ikirimi cyacu twese baramutse ari abantu bashyize mu gaciro bakwemera tukavuga nibura ko turi muri groupe de bantu nibura ibyo kibintu kikarangira ariko nta n'umwe ubyemera ngo ni hamite niba abantu bo kwa Noa reka reka sinakubeshya bagatangira bagashaka gufatana mu nda n'abayahudi ngo ni bene wabo bantu ni n'abasaza ariko ntabwo ibyo ngibyo nigihe ntabwo mbigiyemo. Nous sommes un peuple uni ni uko mbyumva ibyo bintu byo gutemagurana byo guterana imisumari mu mutwe byo guca imihogo no kujanjagura abantu duhanga ndumva ari umuco tugomba guca mu gihugu cyacu kandi tukabikora tubivanye ku mutima abana biriya byo kwirinda tubeshya rwanda ngo twafashe intwaro ngo tugarure amahoro mu gihugu tumaze gukora marorerwa twiba perezida babiri kugira ngo abantu basare bajye mu nzu y'abandi bicane ahubwo buriya nka perezida Kagame agomba kuba afite imbaraga zidasanzwe kubona umuntu yica abantu bangana kuriya akaba yari aho bagatabazi bagapyisi basendashunga abandi yandi bahabyara Imana akumva ari umuntu muzima nge sinasinzira